ni Radiyo Ijwi Rya Rubanda. Bwana Fidele Kabera wo muri FDU-Inkingi na Bwana Jean Damaseni Ntaganzwa wo muri Nouvelle Generation barungurana ibitekerezo ku birebana n'ishyirwaho rya Guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro. Nyuma y'ikiganiro Bwana Jean Damaseni Ntaganzwa uyobora urugaga rw'amashyaka Nouvelle Generation yagiranye na Radiyo Ijwi Rya Rubanda ku itariki ya 28 z'ukwa kabiri 2017 ku birebana n'ishyirwaho rya Guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro no kuri reaction zatanzwe n'amashyaka amwe akorera mu buhungiro, Bwana Fidele Kabera wo muri FDU-Inkingi yifuje kuba yaganira na Bwana Jean Damaseni Ntaganzwa kugira ngo amugezeho ibyo yibajije nyuma yo kumva ibitekerezo yatanze muri icyo kiganiro. Radiyo Ijwi Rya Rubanda yashatse rero uburyo yahuza abo bagabo bombi kugira ngo babiganireho bitonze, ibaha urubuga ku itariki ya 7/3/2017. Iki rero ni igice cya mbere cy'icyo kiganiro hagati ya Bwana Fidele Kabera na Bwana Jean Damaseni Ntaganzwa. Bwana Fidele Kabera na Bwana Jean Damaseni Ntaganzwa, mukomere. Komera Simeon. Nishimiye ko dushoboye kubona umwanya kuri uyu mugoroba kugira ngo tuganire. Mu minsi ishize Yohani Damaseni Ntaganzwa watanze ikiganiro hano kuri Radiyo Ijwi Rya Rubanda uvuga ku buryo wabonaga ishyirwaho rya Guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro no kuri za reaction amashyaka amwe yo muri opposition akorera mu buhungiro yatanze yakoze kuri iryo shyirwaho rya Guverinoma. Hanyuma nyuma y'icyo kiganiro umuvandimwe Fidele Kabera aza kumbwira yuko afite ikintu ashaka kuvuga kuri icyo kiganiro watanze, ashaka kuvuga ku byo wavuze muri icyo kiganiro. Ubwo rero uyu ni umwanya wo kubahuza kugira ngo tubiganireho. Bwana Fidele Kabera, nagira ngo wibwire mu magambo make abumva Radiyo Ijwi Rya Rubanda, hanyuma Ntaganzwa nawe Fidele narangiza nawe urabibwira mu magambo make, ntabwo ari ugutanga imyirondoro miremire, hanyuma dutangire iki kiganiro. Urakoze Simeo muri kano kanya umpaye kwivuga. Ndumva wamvuze nitwa Kabera Fidele, ndi umunyarwanda utuye mu Bubiligi, nkaba nanjye ngerageza gukurikirira hafi ibibera mu Rwanda no gutanga umuganda wanjye kugira ngo Abanyarwanda bose bagire kwishyura kwizana, mbese igihugu cyacu kiyoborwe neza kandi twese tukisanzuremo. Urakoze. Yohani Damaseni. Nitwa Ntaganzwa Yohani Damaseni. Mboneho n'umwanya gusuhuza umuvandimwe Fidele Kabera. Komera nkanze hano mu Buholandi, nkaba njyewe si ukubikurikirana gusa kuko mbibamo nkora politike, nkaba ndi umuyobozi w'ihuriro ry'amashyaka abarirwa mu rugaga twita Nouvelle Generation. Urakoze. Nagira ngo noneho Fidele nguhe umwanya noneho utubwire uko wakiriye ikiganiro Yohani Damaseni Ntaganzwa yatanze hano kuri Radiyo Ijwi Rya Rubanda igihe yavugaga kuri za komanteri amashyaka amwe akorera mu buhungiro yatanze nyuma y'igihe Guverinoma y'Abanyarwanda ikorera mu buhungiro igiriyeho. Murakoze cyane Bwana Simeon, urakoze nawe Ntaganzwa kuri aka kanya mwemeye ko tugira ngo tuganire. Kugusaba kugira icyo mvuga ku iki kiganiro ntahangana yindi cyangwa gusesereza, nifuzaga gusa kugira ngo ntange nanjye umuganda wanjye kugira ngo umunyapolitiki watuganirije amenye uko bamwe mu bantu barebera ku ruhande babona bafata amagambo akoreshwa bumva bakira ibitekerezo baba batambukije ku maradiyo, cyane cyane kuko n'ibitekerezo biba byakiriwe n'abantu benshi, ngira ngo feedback ibageraho nayo ishobora gutuma ibintu bigenda neza. Niwo muganda wanjye numvise namuha, nkaba ariko ngira ngo ntangire mubwira
hari ibintu bitatu ngira ngo tunse naho mvugaho niba navuga bitatu umuntu wiyemeje gukora politiki ntagahato abashyizweho n'icyemezo umuntu abafashe ku giti cye hari ibintu rero atemerewe navuga atemerewe rwose wenda navuga ibintu bitatu giye bimbangukiye bitewe n'ibyo tugiye kuganira ntabwo umuntu ukora politiki akwiye gukoresha imvugo iyo ari yo yose ikomeretsa rubanda witwa kuhagarariye ukorera ushaka kugeza ku byiza mbese amagambo y'umunyapolitiki agomba kuba mu kwitwararika ntabwo ari mu Rwanda gusa ni politiki muri rusange icya kabiri umunyapolitiki ntabwo akwiye kugira ikosa akora haba mu kuvuga ku mateka y'ibyabaye cyangwa se no muri siyanse yewe umunyapolitiki yagakwiye gukora amagambo sortize zose yagakwiye kuzikora ziri yazitekerejeho kandi akazi hagararaho natanga nk'urugero rworoshye nta munyapolitiki ishoboye kwihandagaza ngo be yavuga ngo u Rwanda ntirwakoronijwe ni urugero cyangwa ngo nta jenoside y'abayahudi yabayeho ya defe umunyapolitiki abagomba kugendera wenda nari navuze bitatu ari wenda ubanza icya gatatu kizuzanya n'icyo cya kabiri umunyapolitiki umuntu uvuga ko akora politiki cyangwa ikurikiranira hafi ntabwo yagakwiye kuvuga itegeko ritari ryo cyangwa ngo asobanure itegeko uko ritari kubera yuko itegeko ni ryo shingiro ya orudire yo muri sosiyete ni nayo mpamvu usanga mu gihugu runaka icyo icyo ari cyo cyose baba bafite urwego bashyizeho rushinzwe interpretation y'amategeko kugira ngo hatazavamo amayikivuke cyangwa bamwe bakabigendera uko babyumva ubwo noneho ndagira ngo na utwo tuntu nka dutatu navugaga nawe nagira ngo ntangire mbwira Ntaganzwe ibyo nashimye mu kiganiro cye ikintu cya mbere nashimye ni uko uri mu bantu bavuga bati genda umunyapolitiki narahagurutse kugira ngo nshakire igisubizo kirambye ibibazo by'ingutu biri mu gihugu cyacu ibyo rwose ndabishima kandi nanabigushyigikiyemo yaba abanyarwanda bose bakoraga nkawe buri wese agatanga umuganda we wenda u Rwanda rwagera ku byiza ku buryo bwihuse ufata umwanya wo kugaragaza ibitekerezo byawe utihishiriye icyo ni ikintu nacyo nagushimiye hanyuma naho wageze ukavuga uti mfite icyubahiro ngeneye abantu b'intwari nka Ingabire na Mushayidi ibyo nabyo ndabigushimira kubera yuko nanjye ni abantu nshima kandi nashimye n'icyemezo bafashe cyo kuvuga bati twebwe tuvuye mu buhungiro turatashye tugiye gukorera politiki yacu mu gihugu ubwo nyuma yaho noneho ngatangira sinzi ubwo ndakubwira ibyo noneho numvise tutumva kimwe ndahera kuri abo bantu babiri navuze wavuze uti hari ubutwari bwa Ingabire mu kuvuga ubutwari bwo ari gutangira tuvuga uti hari n'abandi badamu babiri babaye intwari mu Rwanda atari ko bose nabavuga babatsinda sinzi byanteye kwibaza niba wenda ijambo intwari turyumva kimwe kuko ngewe intwari numva ari umuntu ufitiye sosiyete akamaro ko kwibera icyitegererezo niba ariko navuga gutsinda intwari numva sinzi eske intwari ubutwari iyo nosiyo y'ubutwari sinzi niba twarayumvise kimwe ko wavuze inshuro nk'ebyiri rwose uti hari abadamu uti dayeri baranapfuye si ngombwa kwirirwa mbavuga ariko intwari ntipfa kubera yuko ibikorwa byayo bihoraho kandi ni nk'itara rikomeza kumurikira abantu aho rero bigatuma nibaza ntese niba tutumva ubutwari kimwe ubwo tuzaha kahe gaciro icyo mwise icyubahiro mwahaye intwari mwashyize muri guverinoma yacu aho icyo mwita icyubahiro si nk'iturufu wenda yo gushaka inyungu zanyu bwite ntabwo ari ukubibashinja ariko mu gutsinda amazina y'izo ntwari byanteye kwibaza aha noneho nkahita nanibaza impamvu ntese ko hari n'abandi bantu bafite parikuru yenda kumera nk'iyabaye Ingabire nabo bazize cyangwa bakizira ibitekerezo byabo kuki ntajya numvaho banabakomozaho sinzi wenda niba mbitondeka byose hanyuma ukaza kunsubiza cyangwa niba ntushaka nta kibazo wowe komeza nta probleme ndahari yoke murakoze noneho nkagira kandi noneho nkavuga ntese muri uko guha intwari icyubahiro mwasanze ari ngombwa kuziha imyanya muri guverinoma ese iyo myanya mwatekereje gute kuvuga ati mwanya uyu n'uyu niwo tubahaye ni uko icyubahiro
kuki mutagenye nka kwa kundi mu bihugu runaka hafi byose nako no mu Rwanda birahari bavuga bati umuntu tumushyize mu rwego rw'intwari inaha mu Bubiligi nako mu bihugu byinshi batanga imidari bakavuga bati uyu mudari ni uw'urwego runuru kuki mutatanze imidari ariko mukareka gushyira abantu muri guverinoma yo mu buhungiro kandi bo bavuga bati twavuye mu buhungiro twagiye mu Rwanda hongeraho noneho wenda gatanga nk'urugero hari association y'abadamu yo yahisemo kuvuga ati mu buryo bwo gutanga icyubahiro Victoire Ingabire niwe nafataho urugero ubu ngubu kuko ni n'igikorwa cyegereje bati twebwe tuzajya dushyiraho igihembo cyamwitiriwe gitangwa buri mwaka hari n'umuminisitiri wanyu umwe nkeka wagihawe niba ntibeshya kizanatangwa ejo bundi muri iyi weekend ku itariki ya 11 z'ukwezi kwa gatatu ahubwo buryo ntibwaba buhesha icyubahirizo ntwari kurusha kubashyira muri guverinoma yo mu buhungiro kandi bo baratashye baragiye gukorera politiki mu gihugu reka nkomeze wenda hari n'uvisemo bavuga nta n'uburenganzira bwo kubihakana cyangwa n'abantu babo baba bafite ibyo kugira icyo babivugaho ariko njye numva n'iyo midari navugaga hari abantu bamwe na bamwe bajya bavuga bati giye w'umudari uyu n'uyu si mushaka cyangwa icyo cyubahiro mu mpasinga ishaka kubera impamvu izi n'izi bakabisobanura kandi bikagira intuza ubwo wenda hari kandi ndi buze kugarukaho nyuma nayigiye kuvuga nti numvise muvuga no gusura ko atari ngombwa ko atari cyo cyangombwa navuga nti se mwabuze n'umwanya wo kunyarukirayo mwohereza umuntu asura abantu nk'impanga arebe mushahidi cyangwa muri dizine ufite bere nyir'ubwite banababwira uko babyumva sinzi ubwo nari ntangiye kugenda nkurikira rudire y'ikiganiro ko yagiye igira ariko reka wenda ubwo mvuze ko ibyo bya Ingabire na mushahidi mpite ndangiza andi magambo yanteye kwibaza naho navugaga nti munyapolitiki burya ntabwo abakwiye gupfa kuvuga amagambo abonye ariyo yose kubera yuko nako si n'umunyapolitiki gusa ko mu kinyarwanda hari aho bavuga ngo akarenze umuntu akarusha ihamagara hari aho mwabaye nk'abajomba igikwasi abantu bo muri ayo mashyaka mugera muvuga mutaho kugira ngo bajye no gufunguza abo bantu mutanga n'urugero rwose muti hari itegeko ryo mu Rwanda ngo umuntu witwaye neza yarangije kimwe cya gatatu cy'igihano yakatiwe ngo bashobora kumufungura utanga urugero ko Ingabire amaze yafatiye imyaka 15 akaba amazemo igeze kuri 5 uti kuki batajya mu ibyo byo kumufunguza ahubwo ugasanga barimo barasakuza ngo twamushyize muri guverinoma ahangaha rero noneho niho nagize ikibazo ndavuga ntese uyu munyapolitiki wacu noneho utangiye kugoreka amategeko kuko si ntabwo ndi umunyamategeko urete ko nababwiye nkurikirira hafi ibijyanye n'amategeko yo mu Rwanda navuze ntese mu mategeko yo mu Rwanda nzi ko ubundi itegeko rigena ibintu byo gufunga no gufungurwa niba ntibeshya mumbabarire mu nkosore nasimiye ubwo ari umunyamakuru yabindusha kurushaho nkeka ko ari itegeko ryo muri 2013 niba ntibeshya rigena iby'imanza z'inshinjabyaha n'uko ziburanishwa ingingo ya 246 niyivuga ku bijyanye n'ifungurwa ry'agateganyo hari aho bavuga ko umuntu wakatiwe igihano kitarenze imyaka 5 ubundi niwe babarira kimwe cya gatatu cy'igifungo umuntu urengeje imyaka 5 wenda ariko ari munsi ya 20 bamukubarira 2 bya gatatu by'igifungo hanyuma noneho wafunzwe burundu cyangwa burundu ya kato burundu sinzi uko babivuga neza mu munyihanganire yantuka ni burundu y'umwihariko niwe babarira guhera ku myaka 20 niba mbyibuka neza nkavuga nti umuntu w'umunyamategeko utangiye gusobanura amategeko uko abyifuza aho umunsi yageze ku butegetsi noneho ntazakoresha n'izindi ngufu kugira ngo abijyane ku buryo bumworohere bigere nk'aho abandi bahindura itegeko nshinga kugira ngo baziganishe aho bishakiye izo spekulasiyo ku mategeko kandi si ubwa mbere ibayeho kuko numvise muri iyo Nouvelle Generation hari undi muntu uriya wabaye perezida Bwana Thomas Nahimana mbuga nawe afite ibintu byinshi cyane akora ashima rwose nuko sicyo cyanzindiye nawe nazabivuga kuko njyewe mbere yo kunenga mbanza gushaka ibigenda neza kubera yuko kenshi kunenga biratworohera ariko rero burya iyo umuntu anenze nibyo byiza agaragaje n'ibitagenda kuri spekulasiyo ku mategeko hari aho yigeze gufata umwanya rwose urambuye avuga ukuntu ngo itegeko nshinga ry'u Rwanda nubwo ryavuguruwe ngo ritemerera ngo Kagame kwiyamamaza ndavuga nti ngewe rwose
nubwo nanjye ntabwo nshyigikiye na busa ririya tegeko ryo gushyigikira kuvugurura itegeko nshinga ku buryo umuntu yiyamamaza igihe kingana gute, ariko nkavuga nte se uriya mugabo utangiye nayo gukora iriya spekulasiyo igeze hariya uriya kredibilite ntiyatakarira. Nkumva rero rwose icyo kintu nacyo nk'abanyapolitiki mukwiye kujya mwihanganira uburyo mufata amategeko, kuko itegeko ni sakare, mbishyize mu Kinyarwanda ni iritagatifu. Nta itegeko ni itegeko, iyo rigiyeho, iyo umuntu atangiye kurisobanura uko yishakiye ashakisha aho biganisha ku nyungu ze cyangwa kujomba abandi gikwasi, nkeka ko ntabwo byubaka ahubwo biba biri gusenya cyangwa biganisha ahantu hatari heza. Nkumva rero byakabaye byiza rwose irespekulasiyo zakorwa isobanura amategeko ryakorwa ryajya rigerageza kugendera mu buryo, kandi itegeko rigasomwa ryose rikumvikana uryo ryakabaye atari ugufata agace gatoya kugira ngo mwereke abantu ko mufite ikintu rwose cyiza muri gutanga. Ahangaha wenda ngahita mvuga nti se nk'ubwo mwavuze ku byifungwa n'ifungurwa, ariko twumva mu makuru tuzi rwose ejo bundi hari urubanza Victoire Ingabire azaburana na Leta y'u Rwanda, nkeka ko ruzaba ku itariki 16 z'uku kwezi. Ntimurukomozaho nta nubwo nakumaharaho wanavuze ngo icyo abantu bafunze bakeneye by'umwihariko ntabwo ari gusurwa cyangwa kugemurirwa, ariko nkavuga nti se mumenya ko byibuze bakeneye n'umwavoka. Sinzi wenda mwanavuga ko na Leta y'u Rwanda itanga abavoka, ariko simpamya ko arusha bazamuha umwavoka. Nkavuga nti se ubwo muntu muha icyubahiro mutekereza nuko n'urwo rubanza rwe ruzagenda, naho ibyo bintu bihagaze n'ibyo bizasaba n'izo nkunga aho zizava. Kabera, nagusaba ukaba wihanganye ukaba uhagarikiye aha kugira ngo bitaba byinshi bikaza kutuvangira noneho byibura ngatangira gusobanura ibingibi. Nta kibazo rwose, uretse ko ukurikije ko wari wanditse muvuge nari ndangije nshigaje utuntu nka tubiri cyangwa dutatu hanyuma nka ok tuvuge niba ari tubiri nta kibazo. Ubwo ako nagira ngo nkomozeho kandi ni ahantu ni mwuko gusobanura, hari aho wageze uri gusobanura ukuntu abantu binjira mu mashyaka bakaba banayasohokamo nta kibazo. Uvuga kuri uriya mu perezida wa Amerika Donald Trump uti rwose yagiye mu mashyaka, nabwo baye nk'ubivanga ukuntu sinasobanukirwa, uti yavuye mu ishyaka ry'abarepubulike aza kongera rigarukamo. Yavuga nti ariko si ntibumvikanye neza kubera yuko numvise usa naho ubigoretse, kandi nanone ushaka gusa naho ubiganishije. Mbese numvise hari inshuro nyinshi rwose wagiye usobanura ibintu ugasanga uri kubiganisha cyane ku gushaka kumvikanisha ibyawe, ariko bikagusaba no kugoreka realite kandi igaragara. Nkavuga nti hakabaye rwose ibigiye biba byiza umuntu agiye akosora neza imvugo ye ikagenda ihuza neza na realite dufite. Ahubwo wari urimo uvuga ibyo kwinjira mu mashyaka bayinjiyemo n'abayasohotsemo cyangwa binjiye muri guverinoma amashyaka yabo atabishyigikiye ibintu nk'ibyo. Ahangahita ho ahantu wakomoje uti ishyaka ryewe rya PDP imanzi ndi no mu barishinze, aho si niba ari mu barishinze ko atadusobanuriye n'ukuntu yarivuyemo kuko byagenze kugira ngo yibone yashinze irindi shyaka yagiye mu rindi shyaka. Nkavuga nti naho tubwiye muri make yuko byagenze byaba byiza kurushaho. Ubwo nshatse wenda nahinira aho ngaho, ntabwo nagira cyane. Akantu gatoya nsigaje kuvugaho naho rwose wavuze uti uri kwanzura uvuga uti amashyaka yose ahubwo natuyoboke, kubera yuko muri watanze urugero rw'ukuntu habaho za primeri mu bihugu, uti abantu batinzwe abandi barabeuka, uti twebwe rwose twaratinze, nimutuyoboke n'abaturage baduhyigikire baduhe inkunga z'amafaranga baziri materiyeri n'iziri inkunga zo mu rwego mu nzego zose. Sinibuka neza amagambo uburyo wabivuzemo, ariko nkavuga ntese ko hari ikintu kenshi cyoroha ko mwavuze mu gusita amashyaka rwose, uti hari ishyaka iri n'iri ryaturwanyije, ariko n'ubumva ngo ni guverinoma y'amashyaka menshi uhanyuriramo ukambwira muri makeya ayo mashyaka yarimo arimo
hari ukuntu mwajyaga musinya kera muri Nouvelle Generation mugasinya nk'itangazo ugasanga mushyizemo lisiti y'abantu bahagarariye amashyaka y'abayobozi b'amashyaka mukarisinyira hamwe rwose ukabona ni ibintu biciye mu mucyo. Ese ko nta tangazo rishyigikiye guverinoma nabonye cyangwa rivuga riti ibintu bimeze gutya mwasinyiye hamwe ngo mbone abayobozi b'ayo mashyaka bayasinyeho mwatubwira ayo mashyaka y'umwihariko nka mwebwe muri Nouvelle Generation mukanenyuramo muri makeya muvuga muti nitwe ni demokarasi turi benshi twaratsinze ukankorera nk'aka estimation k'umubare w'abantu babari inyuma niba byashoboka niba atari ukumenesha ibanga ariko kubera yuko nzi ko ibintu byose muri politiki si ngombwa kubivuga ndumva wenda nahiniraho ngaho niba hari akandi kabazo nka kamwe cyangwa tubiri waza kunyemerera nta tubaza nyuma ndi gusoza. Urakoze Kabera. Ndakeka yuko hari ibibazo bimwe wagiye ubaza numva bireba abashyizeho guverinoma directoma bireba n'abayobozi b'iyo guverinoma bisobanura impamvu bakoze gutya uburyo babikoze ibiki byose ubwo Jean Damaseni ari buze kutubwira icyo bitekerezaho yego gusa nagira ngo mu bibazo n'ibisubizo tubanze twibande ku byavuzwe mu kiganiro kejo bundi kugira ngo tutaza kujya muri deba ya rusange kandi en fait njyewe nari nzi yuko turafokusinga ku byavuzwe mu kiganiro Jean Damaseni yatugejejeho nyuma yuko amashyaka amwe avuga icyo atekereza kuri iyo guverinoma. Ngaho Jean Damaseni mugerageze gukora ku buryo bitaba ikintu cya débat général y'intuza. Ijambo ni ryawe Jean Damaseni, ibibazo nizeye ko agiye ubyandika yavuze ibintu byinshi bwo uturuke ruhande. Icyo cyari igice cya mbere cy'ikiganiro cyahuje Bwana Fidele Kabera wo muri FDU-Inkingi na Bwana Jean Damaseni Ntaganzwa wo muri Nouvelle Generation ku itariki ya 7 z'ukwa gatatu 2017 ku bitekerezo Bwana Ntaganzwa yari yatanze mu kiganiro cye cyo mu mpera z'ukwa kabiri aho yavugaga ku ishyirwaho rya guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro no kuri reaction zatanzwe n'amashyaka amwe akorera mu buhungiro harimo FDU-Inkingi. Iyi ni Radiyo Ijwi Rya Rubanda.